Bizimle Imana Data, Namo Yona, Namo Mutagatifu, Amen. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kabiri tariki ya 11 kwezi kwa karindwi 2023. Turahimbaza abatagatifu Benedigito, Olga, Sixbert na Pio wa mbere. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 32 umurongo wa 23 kugeza kuri 32. Iryo joro Yakobo arahaguruka ahagurukana n'abagore be uko ari babiri n'abaja be uko ari babiri ntiyasiga abana be 11. Nuko yambuka umugezi wa Yaboki arabaramutsa bose, arabambutsa bose, yambutsa n'ibyo yaratunze byose. Yakobo asigaraho wenyine. Haza umugabo akirana nawe kugeza mu museke. Abonye ko adashoboye gutsinda Yakobo, amukora ku mutsi wo kunyonga y'itako. Igihe bari hasi ku butaka, itako rirakuka rikuka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura ngende, dore umuseke urakebye. Yakobo ati simurekura utampaye umugisha. Undi aramusubiza ati witwa nde? Ati nitwa Yakobo. Undi ati ntibazongera kukwita Yakobo, ahubwo Israheli, kuko wakiranye n'Imana n'abantu kandi ugatsinda. Bavandimwe, mu buzima bwacu tujya duhura n'Imana. Hari igihe Imana idusanga tugakirana nayo tukarwana nayo. Muzumve iyo Imana ije ikubwira iti ndashaka ubutumwa, mwumve ukuntu tuburana. Ukaburana ukayibwira uti nyagasani njyewe rwose simbikwiriye. Undi akavuga ati nyagasani wibeshye, kanaka niwe ufite imbaraga. Undi akavuga ati nyagasani njyewe oya nyagasani. Hari impamvu nyinshi dutanga. Yakobo nawe yakiranye n'Imana, ariko watsinze n'Imana. Burya Imana iturusha imbaraga, Imana iturusha ubwenge. Niyo mpamvu ikizagusaba ntuzashidikanye nubwo cyaba kikugoye. Dore na Yakobo ngo itako ryarakutse, ariko amaze kwemera no kuganzwa Imana ikamwihishurira. Yaramubwiye ngo nduhoraho, ngo kandi kuva ubu nguhindurira izina. Muvandimwe, uzi ko nawe Imana yaguhindurira izina? Hari abantu mu buzima bita amazina mabi, bakakwita umuntu wenda amaganya, bakakwita sebikabyo, bakakwita sentama, bakakwita mbese hari ukuntu bakwita izina bakurikije uko umeze. Ariko nawe ukeneye izina ryiza rishya. Hari n'abantu b'Imana, hari abantu Imana yitorera ku buryo abantu babita amazina ajyanye n'ukuntu ari abantu beza. Bakakwita Mico Myiza, bakakwita Imfura, bakakwita Ntungane, bakakwita Mahoro. Hari umuntu twari duturanye kera bitaga Mahoro, yigiraga Mahoro. Umuntu wese umusanze akamwiyumvamo, kandi ubuze amahoro wese akamusanga. Uyu Yakobo nawe yiswe Israheli. Imana imuhinduriye amateka. Imana ibasha guhindura amateka yacu. Bavandimwe, hari ubuhamya mperutse kumva bw'umuntu yari yubatse, ariko yajyaga mu biyobyabwenge, akanywa inzoga, akanywa urumogi, akajya gukina urusimbi, ariko vuba aherutse gutanga ubuhamya ukuntu Imana yamuhinduriye amateka. Uzi ko nawe ubyemeye Imana yaguhindura amateka ikakwita irindi zina? Ni ukuri Imana irabishobora, nk'uko yabishoboye mu buzima bwa Yakobo nawe yabishobora. Yakobo rero amusaba umugisha, ariko aramubwira ati mpishurira izina ryawe. Undi ati izina ryanjye urarimbariza iki? Nuko abo umugisha awumuhera aho ngaho.
Abahamya Yakobo ahita Panueli risobanura ngo mu maso y'Imana. Agira ati kuba narahaboneye Imana mu maso nkarenga nkabaho. Izuba rirashe arenga Panueli agenda acumbagira itako. Ni ukuvuga ko iyo umuntu ahuye n'Imana byanze bikunze asigarana ikimenyetso. Turibuka Musa igihe yajyaga amanuka ku musozi amaze kubonana n'Imana babonaga bengerana. Abazi ivugururwa muri uwo mutagatifu bazi umuvandimwe wacu Emiliano Tardifu umunsi yasenderejwe ngo yasohotse aseka muri senakuru aseka babona abantu bose babaye beza ariko si uko bari babaye beza niwe wari wabaye mwiza. Burya iyo ufite indoro nziza ubona neza, iyo ufite umutima mwiza ubona byiza, iyo ufite amahoro mu mutima abo muhuye ubaha amahoro. Niyo mpamvu rero Yakobo nawe yasigaranye ikimenyetso cyo guhura kwe n'Imana. Muvandimwe, ese ko wahuye na Yesu cyangwa wiyita umuntu wahuye nawe cyangwa wiyita umukozi w'Imana cyangwa wiyita intumwa y'Imana, ni ikihe kimenyetso abantu bakubona bakavuga bati uriya muntu ni uwa Yesu? Twese dusabirane kugira ngo koko Yesu yigaragarize mu buzima bwacu. Turazirikana Zaburi ya 16, nyagasani igihe kizaza maze tuzabone ikuzo ryawe, kandi byaratangiye twese twararibonye twiboneye nyagasani. Ivanjili ntagatifu iyo turayisanga kwa Matayo umutwe wa 9 umurongo wa 32 kugeza kuri 38. Muri icyo gihe bazanira Yesu umuntu wahanzweho na roho mbi yamuteraga kuba ikiragi. Bavandimwe, uyu munsi wa none iyi roho mbi iracyazerera. Hari igihe nakira telefoni z'abagabo n'abagore bambwira bati iwacu twaracecetse. Umugabo akamara igihe atavuga cyangwa umugore akamara igihe atavuga, mwananiwe kumvikana ku kintu runaka, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ariko se kuba utumvikanye n'umuntu ikintu bivuga kuba ikiragi? Nyagasani ngwino udukize roho mbi yo kuba ikiragi. Roho ituza kuvuga, roho ituma tuvuga gusa amagambo mabi, roho ituma duceceka kugira ngo duhimane. Yesu rero uyu murwayi nawe yaramukijije, roho mbi yari yaramurembeje. Yesu amaze kumukiza rubanda baratangara bati nta bintu nk'ibyo twigeze tubona muri Isiraheli. Abafarizayo baravuga bati sekibi umutware wa roho mbi niwe yirukanishije roho mbi. Burya rero iyo umuntu adashaka kwemera abona impamvu. Abafarizayi barabizi neza ko icyo ari igitangaza Yesu akoze, ariko banangiye umutima. Hari igihe nawe bishoboka ko waba waranangiye umutima, ukabona ibyiza ukabyita ibibi, ukabona ibyiza ukabiha igisobanuro, ukabona ibyiza cyangwa ukabona beza uti n'ubundi n'abandi bose barabikora. Hari umuntu waherutse kumbwira yangaga abantu bari baturanye akabanga pe, kandi nta mpamvu. Bukeye bamutumaho undi muntu w'inshuti ye amubwira ati se bariya bantu ubangira iki ko rwose bakora ibintu byiza ubusanzwe? Arababwira ati nibyo bakora ibintu byiza ariko ndabanga. Bavandimwe, hari igihe tubona ukuri tukanga kukwakira. Mureke dusabe Imana guca bugufi, dusabe Imana kuva kwizima kugira ngo tubone icyiza, kandi uwo ari we wese ukora icyiza tucyubahe. Yesu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yose akwiza inkuru nziza y'ingoma, ari nako akiza icyitwa indwara n'ubumuga bwose. Abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa be ati imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya, nimusabe rero nyiri imyaka yohereza abakozi
mu mirima ye. Natwe iri sengero turigira icyacu. Imyaka yeze ni myinshi. Ibirura nabyo ni byinshi. N'abiyita abakozi b'Imana siko bose ari abakozi b'Imana. Wowe muvandimwe wumva iri jambo. Nawe usabe nyagasani akugire umwihariko we kugira ngo akohereze mu muzabibu we. Ariko tunasabire kiliziya y'Imana, tunasabire imbaga y'Imana ibone abayobozi n'inshuti nziza zikunda intama kandi zikitangira intama. Imana ikumurikire, ikwiyereke kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.